생각하 꿈꾸게 되어 마누라마 호로야 나국해 순나이 제야미다 친스 ariko ni nigisa inzu nayivuyemo mama yayi yinkuyemo ndi ku gasozi no kugenda ntangara ku gasozi i memoro tv nkahagarara ariko akampa mahoro ntarire nta nandumi uraruhagaze mu gihuru bugacya ijoro rigatandukana bugacya ku buryo hari n'igihe Randa figera yo kujya kumuzanira imiti ntati tike mfite nkafate nzira nkagenda namaguru nkataha ikigari namaguru urambwiye ngo hari gihe mbanaraye nkuko kugasozi mvuga tirandevuye yo kuzana imiti y'umwana yageze nkabona ntati tike mfite nkazagenda gukanya nyine ukazajya gucya ngeze kurenga nkafatiraho nkagenda i Kigali kuzana imiti y'umwana i Memoro TV ndababaye kurara ku gasozi ndara niruka birambabaje i Memoro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi Kumamana mijaro Muye dose Umbea Dagu kene Ai kumamana mijaro Muye dose Umbea Dagu kene Dagu kene Kumarwana nijoro Mubihe byose Umbe hafi Umumugi Sha wawe Kukutanga Namubaba Ruvamo Umomele mbifuriza amahoro y'Imana ahando simuherereye reka twizere ko mumeze neza cyane niba ari mu gitonize ko uyu munsi uruze ko kubera mwiza niba nimugoroba kandi nize kuri buze kugira ijoro ryiza iyi ni Memoro TV ni gihe cyo guhembuka kandi no guhembura abantu ngiye twafitse ndi kumwe na Ben kuri kamera uyu munsi twakoze urugendo rutari rutoya n'urugendo rurerure rwatuvanye muri Kigali rujyana mu ntara ya Majyepfo twaje kusura uyu mubyeyi ufite umwana ufite ubumuga kugira ngo tuganire tumenye ubuzima bayemo tumenye inkomoko yabyo ndetse tunamenye niba hari icyo Imana yakora cyangwa se niba hari icyo abantu bashobora kuba bamusengera kugira ngo Imana ibe yakiza umwana mama muraho neza muraho amakuru kimeze mute turaho makuru ni meza amazina yawe witwa nde nitwa Yankurije Anatari ni Yankurije Anatari mama ufite imyaka ingahe imyaka 32 ahantu nahagana he ngo ku bantu batahazi wenda babonye ari ubwa mbere
hano ni mu kagari ka Nyamure mu murenge wa Muyira akarere ka Nyanza mu ntara ya Majyepfo. Uyu mwana we ukikiye afite imyaka ingahe? Yitwa nde? Afite imyaka 9 yitwa Mpawe n'Imana Etienne. Numvise abantu benshi bakunda kumwe bari bari kumwita Gasore. Gasore yagiswe n'umuyobozi w'umurenge twari dufite mu murenge witwa Gasore Kerema. Aravuga wa mwana uzabaho mwise Gasore. Rimufata gutyo akurira yitwa Gasore ariko yitwa Mpawe n'Imana Padiri yamwise Etienne. Kubera iki umuyobozi w'umurenge yavuze ngo wa mwana we uzabaho? Byari bimeze gute kugira ngo avuge gutyo? Byari bimeze nabi bitewe n'ubuzima yari arimo n'ubwo nari ndimo. Njyewe ubwanjye nari nzi ko nzapfa mbere y'umwana. Njyewe namaze kubyara mpura n'ibibazo ndwariramo bwacyo nta mubyeyi ngira unyitaho. Noneho rero umbonye akavuga azapfa mbere y'umwana we. Narwaye bwacya mva ku biro 40 nsigara ku biro 21. Aho ngiye hose nyine bakajya banyinuba ngo nimbavu uruhande. Najya ku murenge rero umbonye wese agatangara bakagira impuhwe z'umwana nge nta mpuhwe nari nk'ikigirirwa. Ubwo rero uwo muyoboza ahagera ari mushya agira impuhwe z'umwana aravuga ngo yewe mwa nkwise Gasore kandi uzabaho. Umwana ndagumiza mu bana gutyo andushya gutyo kugeza n'ubu ariko ndacyamuruhana ndacyamufite n'ubariho. Reka duse nk'abasubira inyumaho mbere y'uko utwita Gasore, ese niwe mwana wenyine ufite? Oya, mfite na mushiki we mukuru bari kwiga we mu wa gatandatu primaire. Reka duse nk'abasubira inyuma twibaze ngo mbere y'uko ubyara Gasore mwari mubayeho mute, ese ko nta papa we twabonye? Njyewe namaze kubyara umwana wa mbere nari nyiki kiva mu ishuri. Noneho rero bamfata nabi mfite mama ariko ni muka data akaza amfata nabi akandaza ku gasozi. Noneho umuturanyi arambwira jya kwishakira umugabo urebe ko wabaho. Nshaka umugabo ari we se wa Gasore. Turabana tubana imyaka 2 yasize ntwite Gasore asiga ntabyaye nagiye kubyara yaragiye kugeza na n'ubu ngubu nago ndongera kumenya hari. Yagutaye utwite ufite inda? Yantaye mfite inda y'amezi 7 kugeza na n'ubu ngubu. Kugeza na n'ubu ngubu ntabwo uzi ahantu aho? Ntabwo mazi. Nuse utekereza ko impamvu ishobora kuba yaramuteye kuguta ari iyihe? Ntabwo nayimenya yahoraga aserera nyine n'uwo mubyeyi wanjye wandeze ariko akamubwira ngo ntagamushaka mu kagari ka Migina ngo n'umwinjira kandi twari ducumbitse nawe ari mu rugo rwe. Rero amutera umutima mubi arigendera na n'ubu nagaragaruka. Bivuze ngo umugabo washobora kuba yarirukanywe n'umugore wa papa wawe? Yego. None se kugira ngo agende gutyo bite binarangira ntiyongere kuza kukwitaho ubundi ubwo yaragukundaga? Ntabwo mbizi hagataho sinamenye icyabimuteye kutagaruka. Nta makuru yenzi naho wari sazi ngo umwana ariho cyangwa ntabwo ariho nta namuzi. Nuko nguko umwana wanjye namubyaye uku mwirukanka nuko amvuno uku ndabimenyera.
ufite inda y'amezi arindwi arangije arigendera kugeza ubyaye ntago yegeze wongera kumubona bonye narimwe n'ese gutari ufite umuntu kwitaho muri icyo gihe cyo kutwita no kubyara wabayeho gute witwaye gute muri icyo gihe nge wenyine naravunitse ndi ngenyine umwaravunika nyine nkagenda igihe cyo kubyara cyarageze njya kwa muganga nge kwa muganga ndabyara mbyara umwana avuka atarira avutse atarira banjyana kuri hopitali Inyanza nge z'Inyanza banjyana ibutare bagumiza banyirukansuko za Kanombe za Sehashika kuri Faisal hose bikanga banjyana igahini naho birabananira banjyana iririma birabananira ndagaruka mbibutare nahavuye hashize imyaka itatu ndagaruka nza mu cyaro niho narwari ye bwacya muri uko kwiruka kose ndaza ngeze mu cyaro nubundi burunyitaho nagize ubuzima aru kumuyobozi wa kagari wari uriho mw'icyo gihe bamuhinduye batuzanira umuyobozi w'umumama witwa Sabe Marie Angelique niwe wanyitayeho yasanze ndara ku gasozi gutya ngenda n'uyu mwana namushikiwe mushorera tukagenda tukaza turara ku muhanda wamuyobozi aramparanganira aravuga ati ngiye kugushakira ukubona inzu n'inzu kuyibona byabaye bahati mama yanyimye ikibanza akavuga ngo nibanjyane bajye kuntuzi iwabo haburuntuzi wabo ariko uwo muyoboza akimpa ku ngufu ndacyubaka inzu nayigiyemo idakinze ariko niyisa inzu nayivuyemo mama yayinkuyemo ndi ku gasozi no kugenda ntangara ku gasozi naho mfiteho kuba niyo ngiye mu buyobozi baravuga ngo ndi umusazi ngo noneho ngo waranasaze ngo warirutse turabizi no kuba mvuga ko niho byaziye nyine nafashwe n'uburwayi ndiruka ariko nkababwira ati nziruka ariko nirukankana umwana wanjye bifatoko ariko kwa nyine ubuzima mfite nuwo muyobozi watumye mbugira niwe wankuye kuri bwaki niwe ungejeje aho ariko baje kumwimura bakorera mu kagari ka Nyundo bagusohoye mu nzu n'ubundi burakiruka kugenda ndagenda ndara ku gasozi aho ngeze nyine nkababwira mwama icumbi ngo nacumbi twaguha ngo n'uwo mwana kandi urebye na mama nyine yansoho yambwira ngo mvanira ikigoryi mu isambu nago isambu rera hari yanjye si nzarwana n'umuntu mu bisa gutyo ubwo iyo yacururutse ndagaruka nkarara mu nzu bakarara batera kura hejuru y'inzu ariko bugacya akavuga ngo nsohokera mu nzu ni mwisambu yanjye nkaso kankigendera byo gutanga amahoro nuko mba yeho jyewe iyo uri kugenda ku muhanda n'abana bawe babiri ukabura umuntu gucumbikira urara hehe nge we ndara niyo naza nkasanga hano hari igihuru ndahagarara nkakirara n'ubundi mu nzu sinywama n'ukurara mpetse uyu mwana mpagaze mu nzu ntabwo ngama nyine ndagenda nkahagarara ku gihuru bugacyo nkakomeza nkigendera nkirirwa ngenda gutyo kubera iki iyo uri mu nzu udashobora kuryama umwana arararira yarira nkamuheka namuheka bikango akanduma ariko ubwo iyo ngize imana acisha bugufi nkahagarara ariko akampa mahoro ntarire ntandumye urahagaze mu gihuru bugacya ijoro rigatandukana bugacya
bugacya ku buryo hari n'igihe randevu igera yo kujya kumuzanira imiti nta tike mfite nkafate nzira nkagenda n'amaguru nkataha i Kigali n'amaguru urambwiye ngo hari gihe mba naraye nk'uko ku gasozi mvuga ati randevu yo kuzana imiti y'umwana yageze nkabona nta tike mfite nkazagenda gutya nyine bukazajya gucya ngeze kure nkafatiraho nkagenda i Kigali kuzana imiti y'umwana ukava i Nyanza ukajya i Kigali kuzana imiti y'umwana n'amaguru yego kandi no kaguruka kajya kumera uku nguku nuku bera urugendo ndabona imitsi imeze nk'ukundi yipfunitse kandi no kaguruka gajwe n'urugendo nkurikirana ubuzima bw'umwana wanjye ariko agahinda mfite nuko nirutse akaba yaranze no gukira urugendo rwo kuva inanga ujya i Nyanza uhagenda igihe kingana iki bagenda amasaha atatu mpetse umwana nturutse iwacu amasaha atatu se ntabwo ari makeya ya nanjye ubwo mba nagiye ninjoro ro burya ijoro uko biri kose riragendeka bujya kuba saa kumi n'ebyiri ngeze kure iyo bibaye saa kumi n'ebyiri kubera intege ziba zashize ngenda gakeya umwana yandushya nkicara ntago mba ndi bumuhe ibere ariko ndamwururutsa akaruhuka nkicara yaruhuka nkongera nkaheka urabona ni mukuru nkongera nkakubita mu mugongo nkagenda mana nyagasani ubungubu ntabwo ugira ahantu ho kuba naho ufite rwose niyo nzu rwose ntago navuga ngo niyanjye kuko nta burenganzira nyifiteho rwose nicaye mvuga ngo ntaho mfiteho kuba mana yanjye ubu uva inangaha ukajya i Kigali n'amaguru ugiye gushaka imiti y'umwana ariko ukagira agahinda kuko n'ubundi yanze gukira umwana yanze gukira jye niko gahinda mfite nk'ubu ikibazo gihari gikomeye nagiye kumuvuza Gatagara banca amafaranga ndayabura maze kuyabura njya gusaba ubufasha muri leta ngo ndebe ko yenda bamuvura yenda kwicara urabona ubu ntiyicara ariko barambwiye ngo nishake uruhare rwanjye ngo rw'ibihumbi ijana na mirongo itatu na bibiri ndabibura ndabyihorera mbasabye se mwampaye itike njye nkajya kwivuza nagiye nyine kwa muganga basanga mfite ikibazo ku bwonko baravuga ngo hariho ikibyimba atuzajya i Butare muce mu cyuma barebe ko bakohereza i Kanombe kabagwa mbura ubushobozi ngiye gusaba itike nayo ndayibura ndabyihorera ntese nakora iki nawe aha wicaye uburarwaye ndarwaye rwose ku buryo njye namfata bikanyirukansa ku musozi nkagarukira n'ahantu ntanazi n'ubu naje n'ubu navuye muhira saa kumi n'ebyiri ariko mugeze aha nanjye ariho nkicara aha ngaha nse kuva aha ngaha no kuva aho imuhira harimo urugendo rungana iki na hantu utegesha magana arindwi kuri moto ni runini ariko ntago ari runini cyane warwaye bwaki ukimara kubyara ese reka tugaruke ku mwana uyu mwana abaganga bigeze bakubwira ko hari ikintu bashobora kuba bamukorera agakira ntabwo bambwira ngiye ngo azakira ndagenda nkafata imiti yo mu mutwe ntabwo bajya banyerukiriza ngo azakira cyangwa ntago azakira bampa imiti bakampa uko ngenda nkayimuha ariko ubwo ntago bampa umwanzuro w'uko azakira
Ese kugeza amagenga ya nikiye kibazo ufite gikomeye. Jyawe. Jyawe n'ikibazo ufite ni cyo mu mutwe. Ikindi kibazo ufite ni uruhande rw'ibumoso. Rwaba ya paralyse nago rukora. Nk'iyo mfashe urugendo nk'uko ugasanga kubera intege zifite akaguru kamwe ugasanga mpeze ku nzira. Kandi n'ubundi buri kwezi nakwicara mba mfite mba niruka ku miti y'umwana. Ese ubwo itike ukoresha ku kwezi kugira ngo ujye kuzana imiti y'umwana n'amafaranga angahe? Hari gihe natike nyibura nkagenda n'amaguru n'ejo bundi. Ubundi tuvuge nk'umuntu uri kutwumva bayavuze ngo ndashaka kuzajya nkwishingira njye nguha itike izajya kujyana kuzana imiti y'umwana n'amafaranga angahe wakoresha mu gihe itike wayibonye? Reka nicaye nkabanza nkabarira amavuriro njyamo. Urabona buri kwezi mba ndi Butare, sibyo? Nkaza nkajya i Kanombe nkajya niririma. Ayo niyo mavuriro ya hafi mbasha kugeramo mu kwezi. Ubwo iy'i Bugande yo narayihoreye. Naho navuyeyo navuje yo gatatu koroni nihita itera ndahagarara. Rero ho ntago nkijyayo narihagaritse kujyayo kubera ubushobozi nyine no kugenda nta burenganzira ho naraharetse. Mu kwezi ujya mu bitaro bitatu, ujya mu by'i Butare, ukajya iririma ni Kanombe. Nabonye ufite telefone. Yego. Uraza kubibara neza ubare nk'amatike ushobora gukoresha kugira ngo aho hose ugereyo ku buryo ushobora kuza kubidusobanura cyangwa se n'umuntu yakuvugisha agira ngo agusobanuze ku buryo wamusobanura. Yego ndabikora. None se ubundi mu by'ukuri ni iki kintu wifuza cyangwa se ni iki kintu ukeneye mu buzima bwawe gishobora kukorohereza ubuzima muri ubu burwayi ufite ndetse n'ubw'umwana? Njye wiki ikintu cyama amahoro nuko nakwivuza nkabasha kuba nakira nkagarura ubuzima kuko muri jya hari cyatakaye. Noneho ikindi nuko nabona yenda aho kuba nkabona amahoro mvuga ati nicaye aha ngaha mbonya aho kuba. Uko uri kose aho wicaye ngo inzu y'umuntu ntibazinywe iki? Wicaye mu rugo biba biruta kurara wiruka ku gasozi. Numva icyo cyama amahoro. Ese ko kugira ngo bakuvure byagusaba amafaranga angahe, byagusaba iki? Njye uwensa bwakugira i Butare guca mu cyuma. Nicyo kintu cya mbere ni ukubanza guca mu cyuma. Yego. Bamara guca mu cyuma bakajya bakubwira uburwayi urwaye n'uko bakuvura. Uburwayi bw'i Nyanza naciye mu cyuma barabubona. Bambwira ko uruhande rumwe ari paralyse. Bambwira ngo ubwonko bw'iburyo hajeho ikibyimba. Barambwira uzajya i Butare uce mu cyuma baguhe urupapuro rukujyana i Kanombe barebe ko babasha kukubaga. Ati ho ntabwo babaga i Butare. Rero sinabashije kujyayo byakomeje uko nguko. Ariko nubwo i Nyanza bampaye imiti ntabwo bijya bicogora n'undi ntabwo byaretse kumfata. Ntabwo nariye. Urateganya ko byibura basura ibuze nko kurya nka ryare? Ntabwo tujya turya ku manywa. Ntabwo na nijoro kubibona niba hate. Iyo ntatabonye ikiro cy'ifu ntabwo turya. Njye naho ngira mingo kurya nyine nitombora. Niba telefone urayizi.
Da, yeze. No, wayitubwira. Ze rukarindwi kabiri. Ine rimwe. Ine n'icyenda. Cumi n'umunani kabiri. Wayisubiramo. Ze rukarindwi kabiri. Ine rimwe. Ine n'icyenda. Cumi n'umunani kabiri. Ubona ubuzima ubayemo utazongera kurwara bwaki n'ubundi zaza nge rwose fite ubuzima bubi n'ubundi zaza buriyo ubuzima bubi bwa mbere n'induru iguhoraho niba ngenda nk'uku mama akampuga si nkushaka ahangaha ntabwo bizambuza n'ubundi kuyirwara. Ese ko umuntu yabura kuyirwara afite amahoro n'umutekano, umutima mubi utuma sugira amahoro. Yaya ntabwo byoroshye. Ati nirarira mu gihuru mpagaze, ukarinda bucya. Kajya gucya ngafata inzira nkajya i Kigali n'amaguru mana yanjye ubu ndibaza none se ubu uhaguruka wenda hani Nyanza ryari kugira ngo ubu buke bigere saa kumi n'ebyiri urugendo rugerereye yenda reka ngo urugero rwa hafi ejo bundi nari fite randevu ijya kuzana imiti iririmo naha kurutse mu rugo saa cyenda saa nijoro naragiye bwakeye nambutse Rwabusoro nambutse ikiraro cya Rwabusoro byageze saa munani ngeze iBugesera hariya kuri paruwasi ndakomeza ndagenda nageze iririma saa kumi z'umugoroba rero ndarayo buracya banga kunyakira ngo randevu yarangiye banyakiriye hashize iminsi ibiri mbona kugaruka n'ubundi naje n'amaguru nyine nageze imuhira nanonye buracye ejo njya ku murenge nabwo ikintu cyambabaje ni uko ibyanjyanye byose nta na kimwe cyakunze ndagaruka iyo munsi kuza nyine naje ari uguhatiriza no kuza byananiye ariko ndaza ya ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ariko tuzi ko Imana ishoboye byose ku bantu badukurikiye hari uwakumbuye umubyeyi akavuga ngo reka basi mfate ino nimero ya telefone uko agiye kwa muganga njye muhereza iyo tike byibura basi ribuze kumujyana kwa muganga none se ubwo kugira ngo uve hano saa cyenda z'ijoro ugere aho ngaho saa kumi uba ufite impamba se byibura basi iyo nkazishyana mbafite nka magana atanu ubwo nyicunga ho mpaka ngiye mpaka nkagaruka ubwo iyo nyahagurukanye nyine niyo nicungaho nkagaruka udafite induru iri inyuma yawe murakoze Imana nibahe umugisha.
Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye kugira ngo mbone icyo mvuga biragoye, ariko reka tugushimire wowe wabanye natwe, kandi tubashimire ko mugenda mubona natwe buri munsi, tugenda tubona Imana igenda ibakoresha mu buryo bugiye butandukanye. Reka twizere ko n'uyu mubyeyi Imana izamusetsa akagira ibyishimo mu maso ye. Mugira amahoro y'Imana, mugira amahoro y'Imana. Ibiganiro byacu byo nakagaruka. Imana ibahe umugisha cyane. Turi ni Nyanza, nyine ni Nyanza, ariko hari igihe numva ubuzima umuntu abayemo nkumva burandenze. Kugira ngo umuntu arare ahagaze, randevu yo kujya kuzana imiti nigira ahaguruke ahagira irima cyangwa ajya i Kigali, ku bantu banagenda mu modoka ngira ngo murabizi ko ari amasaha 2 n'igice, none ibaze wagenze n'amaguru ni hatari. Ariko nta hantu kuri Imana itakura umuntu, nta hantu kuri Imana itageze umuntu. Kuba warasigaye wenyine, umugabo yaragutaye kigendera, ukabyara umwana, ukabyara umwana ufite ubumuga, si ikimenyetso cy'uko Imana yagutaye. Kandi Gasore Imana iramukunda. Gasore ntavuga, ntavuga, nta n'ikindi kintu kimushobora kuvuga. Wapi nuko kumureba uko byonyine, kumugaburira se nuko kumunombera nkamutame kakamiriraho. Arya ibiryo buri muntu wese arya cyane ko nta n'ibyo mwe bwe mubona. Hoyo no kumushakira umuceri cyangwa ubugari, nacyo ndi kina arya umuceri cyangwa ubugari. Imana izamfashe basi ngaruke nzaniye Gasore umuceri. Kuri waba ugize neza, Imana yaguhemba. Harya Bwenge afite imyaka 9? 9. Ni hatari. Nubwo najya mbabaza ibintu byinshi, ukagenda umbwira ibyifuzo ufite n'ibibazo, ariko se ni iki cyifuzo cy'umwihariko ushobora nko kugeza ku muntu udukurikiye uri kutwumva muri aka kanya? Njye nakwifuza kuba nabona aho kuba. Nicyo kintu kimbabaje cyane kandi kiri imbere. Nkabona aho kuba kuko ndababaye. Kurara ku gasozi ndara niruka birambabaje. Katwizere Imana ko hari icyo izakora mu buzima bwe, nawe akabona ahantu ho kuba. Imana ibahe umugisha cyane rero.